mbere yo kureba ingaruka y'amagambo y'Imana kubizera nitureba ingaruka y'amagambo y'abantu ku bugingo bwacu ku buzima bwacu ingaruka y'amagambo y'abantu ku bugingo bwacu ku buzima bw'abantu abantu nkatwe amagambo yabo mbere yuko tuza kureba amagambo y'Imana icyo akora mu buzima bw'abizera tureba amagambo y'abantu icyo akora nayo ari byo akora ari ikintu cyitwa effet golem n'amagambo akoreshwa mu byitwa psychologie cyangwa ama science sociale yose arimo na nibindi bice bireba ubuzima bw'abantu yaba psychologie yabo ukuntu bitwara yaba muri pedagogie mu myigishirize muri sociologie muri science ya comportement y'umuntu muri société iyi effet golem rero impamvu tuyibabwiye ni ukubera ko amagambo abantu bakubwira atakuvaloriza akudiminiwa aguca intege amagambo abantu bakubwira akumanura kuba muto cyane amagambo abantu bakubwira atakuvaloriza mvuga na magambo yose wumva wumvise atakubwira kushoboye atakubwira yuko ufite agaciro atakubwira yuko ufite ubushobozi bwo kugira kuri ibi n'ibi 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 ayo magambo rero ntibaze ngo ugiye ntacyo bimbwiye hari igihe cyo bivuga ngo amagambo ntacyo bimbwiye amagambo afite efe nuvuga ngo ayo magambo murumva ko abahanga bavuga yuko akora icyo bita effet golem ni ukuvuga ngo ibyo biragenda bikarema mu muntu wayabwiwe kwisuzugura agatangira kwitwara nk'udafite value agatangira kwitwara nk'umuntu koko ntabyo azashobora nuko bamubwira ngo ugende wiyandikisha ahantu runaka barashaka n'aba wowe icyambere kikuzamo ntabwo kuzashobora icyambere kikuzamo yewe ababishoboye nibagende kubera ko amagambo bakubwiye kuva kera yaproduje muri wowe yaremye icyo bita effet golem tuza kubabwira iyo jambo ryaturutse na bizana effet golem ni ukuvuga ngo birema muri wowe Zakayo witubaza Zakayo yari iki yari umuntu mugufi ntabwo bavuga ko yari igikuri yari umuntu mugufi nuvuga ngo iyo mvuze hano Zakayo ntabwo ari mu buryo bw'umubiri uhinduka Zakayo ubite ubitekerezo effet golem irema ba Zakayo muri twe wenda twamagariye kuba ibihangange twamagariye kugira metero eshatu z'uburebure ayo magambo twakomeje kumva aturemamo agenda tugabanya tukibera rero ba Zakayo mu bwongo iyo niyo bita efego golem kubera iki golem yavuye murabona iri ni ijambo ryavuye mu giheburayo mu baheburayo ariko bita mystique nivuga ngo ni ibintu by'imyuka abaheburayo ntabwo bahaye gusa aya mategeko bahawe amategeko yego ariko bagiye barema n'ibindi byo mu myuka bitajyanye n'amategeko y'imana tugeze kubabwira hano kabale kabale juive ni ukuvuga ni ibintu by'imyuka by'intiti z'abayuda mu buryo bo bavuga ko bazi ibindi bintu bo abandi batabona ndetse n'amategeko ya mose bakayahindura nk'ibintu biri bifite amakode n'ibindi ntabwo bayasoma nk'uko tuyasoma hano ntukice ntugasa rero muri mystique juive muri ibyo bintu by'imyuka by'abayahudi ntabwo bihuriye amategeko ya mose ni ibintu mystique hariho ikiremwa bise golem cyo mu mwuka
kidafite ishusho kidafite forme ni kiremwa kidafite ishusho noneho ikintu cyose rero mu gitekerezo cy'abayuda nuko hari imbaraga zo gufata ikintu kidafite ishusho kigahabwa ishusho mvuga kuri golem nta shusho gifite noneho umuntu umuhanga afite ubushobozi ashobora kugira ishusho aho niho havuye rero ibyo mwebwe mwita uyu munsi science fiction bya mujya mubona mumanzi de mukabona abaguruka ba Superman iyi technology tufite uno munsi yabanje kuba science fiction yabanje kuba ibintu byo mubite utekereza ku mugwe w'umwuka kugeza noneho ibyari muri science fiction byari mu mwuka biraremwa nubwenge bw'abantu mu buryo uyu munsi dufite amamashini amarobo akora nk'abantu iyo byose rero biri muri yo muri cyo gitekerezo cya golem ibidafite ishusho bigahabwa ishusho amen haleluya rero mugiye rero bitarahabwa ishusho murumva ntacyo biri cyo niyo mpamvu rero ya magambo akubwira ko ntacyo biri cyo wowe uburi bikubwira ngo efego golem nawe uhita wakira uwo mwuka ukubwira ngo wowe ntacyo uri cyo ibyawe nta shusho bizagira ubuzima bwawe nta shusho buzagira amagambo yose twabwiwe atudiminiwa atugira bato atugira ko ntacyo uzamara wowe ntacyo uzavamo uzajya ureka abandi bavuge ibintu nk'ibyo byagiye bibwirwa abantu bita birema muri bo bica bizana icyo bita effet golem kuvuga ngo bibahindura nta shusho ubuzima bwabo buzagira iyo tuvuga ishusho muri byo aricyo ushobora kuri aho ugashushanya wowe uko wifuza kuzaba mu myaka cumi urumva mu bitekerezo byawe uraha ejo hazaza hawe ishusho kuvuga ngo urafata golem urayiha ishusho ariko ibyo ayo magambo mabi ashaka kuguma muri golem turacyari mu by'abantu turaza kuza ku magambo y'Imana icyo akora mu buzima bw'abantu bizera amen iya mbere mwayumvise iya kabiri ni effet pygmalion ni contraire y'iriya effet golem pygmalion yo ntabwo ari iy'abayuda ni iy'abagiriki iri muri mitoloji greke abagiriki pygmalion ni nde mu bagiriki kera mbere ya yesu basengaga imana yitwa afrodite ni imana abagiriki basengaga imana nyinshi afrodite ni imana ibyo bita la deyesi de l'amour buri mana mu bagiriki n'abaroma yari ifite umunsi mukuru wayo umunsi mukuru wa afrodite rero ngo ni umunsi mukuru w'urukundo apana urukundo rw'imana urukundo rw'isi la deyesi de l'amour afrodite uwo munsi mukuru rero bagakora amahano yose ashoboka noneho hariho rero umwe mu baritisite abahanzi mu bagiriki we yari yarazinutswe kubona mu bugiriki umubare w'indaya uba mwinshi cyane mu buryo ubuzima bwarimo ibyaha byinshi cyane prostitution yari nyinshi cyane mu bagiriki icyo gihe biramubabaza cyane ni efe y'icyo kigwamana cyitwa afrodite noneho icyo bita deregrema de merce bivuga ngo indangagaciro ziratakara uyu muartiste umuhanzi we ahita yibumbira umugore avanye mu bitekerezo apana kumubumba aramutekereza aramubumba ikibumbano agitereka iwe aravuga ati rero abagore bose batwawe n'iyo afrodite batwawe n'iyo imana
kibihumanye cy'ubusambanye niki nta muzima none rero urukundo rwanjye rwose dushize kuri iki kibumbano cyanjye akazajya uko yinjira mu nzu agihobera kugezaho noneho kiza guhabwa ubuzima ni muri mitologie none se ibyo wabwira byose byaruganzu umva bese ibyo buri abantu bose bafite imite zabo sibyo noneho uko agihobera bo bagenda hariya mu minsi mikuru yose kuko atagiye bamwica y'amategeko ariko we akagenda bizinukwa akagaruka we ahobera cyakibumbano cye kugezaho none uko agihobera kiba kizima ava muri umugore mu muzima uwo rero ni witwa Pygmalion rero Pygmalion rero barekoresha rero muri psychologie no muri sciences sociales no myigishize muri za pedagogie niki rero effet Pygmalion nuvuga ngo nibitekerezo umuntu akugiraho byiza akakubonamo ubushobozi akakubonamo ibintu by'igitangaza anyuma agatangira gukorana nibyo akubonamo kugira ngo bizabukuri akoresha iki akoresha amagambo yo kuzajya kubwira yuko ufite imbaraga yuko uri mwiza yuko ufite ubushobozi igihe rero ayo magambo akora mu rugo bwenge bwabo bahanga bavuga ko nkuko iriya effet golem ituma umuntu ama aba muto mu maso ye noneho akazaba no mu maso y'abandi kuko ubuzima bwe buhita bugenda muri ubwo buryo ari suzugura hano rero effet Pygmalion yo irakuzamura ari amagambo atuma wa muntu yamukubonyemo ubushobozi akanabikubwira akanatravaye kugira ngo ibyo agutekereza ibyo akubwira bibe byo noneho wowe uzaba igihangange igihe uzaba umuntu koko yatekereje icyo gihe wowe uzaba wabaye Pygmalion we ibi se tubikuramo iki nubwo tutayo turabyizereje nakujyana nk'ijambo ry'Imana ko turaza kureba amagambo y'Imana nayo icyakora ari amagambo y'abantu bituzana iki nk'amwe babyeyi bibabwira ko mukwiye kubwira abana banyu amagambo yo kubabwira yuko bashoboye nubwo baba bafite ikibazo ukabwira ko bafite imbaraga bizashoboka ariko kubera ko mwizera Imana turaza kubihuza rero n'Imana mubwira ngo muzavuga gusa nk'aho ubisi ahubwo muzabivugira mu Mana amen abisi babivugira mu mbaraga za kimuntu ariko twe tubivugira mu mbaraga z'Imana ariko mwumva ko abisi hari agace k'ukuri birimo kubwira umuntu igihe cyose ko ntacyo azashobora ntacyo ari cyo n'ubundi wowe wisigireho ntuzage no kompetinga kuva na kera wowe imibare yarakunaniraga wabyumvise kuva na kera wowe ntabwo wirukaga wagira intambwe ukagwa ayo magambo nk'ayo rero uburi urarema iriya yitwa effet golem ariko muzirikane turacyari mu by'isi ntabwo turaza mu Mana amen haleluya tukiraho mwabyumvise mvuge muti turacyari mu magambo y'abisi nago turagera mu magambo y'Imana ariko ubirebye ubona ko birimo igice cy'ukuri amen ni bya bintu cyo ngo kwankuraje umuntu ariko nitumenye ibyo ari byo kwankuraje umuntu ntabwo ari no kumenya effet y'amagambo no kumenya amagambo abyariki turaza kubibona ibi bintu abisi bavumbuye ko biri no mu ijambo ry'Imana turaza kubibona ko biri no mu ijambo ry'Imana amen nuko byo ntago byitwa effet golem cyangwa effet Pygmalion bifite
ibindi ariko nibyo wereye none rero ukiye kwirinda muri rimwe rwawe amen kudiminuwa ba abantu fuko ifo kuwanguraje nago murabyumve ngo yewe ibyo sinzi ko tuzabivamo nimujya mubyumva mujya mubyumva bibyariki efe golem ati muvani ati ibyo dufite amagambo mu kinyarwanda nirurangiza bije kurangiza ndese bije kurangiza urabi urabigira kuko ntabwo ayo magambo ntabwo ari aramurema mu butware ariho aramumaramo n'utubaraga yari afite ibiro birakoreshwa mu bigo bikomeye by'amashuri ku isi barabikoresha barigisha abarimu les effets kutabwira umunyeshuri ngo wo teniwe ntacyo urimo barabigisha ko mwebwe imana mwebwe mwarahawe aba bana akiri bato mukwiye kubakamo icyizere ko bashobora imana ishimwe kandi bo barakoze n'ama test sibyo barakoze test y'ibi kumbeba ku nyamaswa ku bantu kugira ngo bemeze bijye muri science yuko amagambo meza yaba ku amagambo meza ku bantu yaba ibintu runaka ukorera imbwa cyangwa ikindi kintu biganisha kustimira imbaraga ziri muri yo babonye ko bibyara ikintu amen haleluya ibyo birumvikana tujye rero ku kindi rero cyitwa théorie de l'étiquetage théorie de l'étiquetage rimuva etiquette dore iyo ugiye ku iduka iyo bamanitse ikintu hariya iriya product bavuga ibyacu bayita etiquette ikintu bamanika ku kintu bacita izina sibyo tuvuge hariya hari ibintu biri mu mambaraje atandukanye hariya kuri etageri y'iduka abantu nibinjira ntibazamenya ibyo ari byo utishira we zaiti etiquette ati iyi ni fuji koma ya masaka iyi ni fuji koma iki yururo uburo ifi ni ikoma iki ibyo rero ushiraho bitwa etiquette ubihaye amazina niyo yabitandukanya kimwe n'ikindi noneho théorie de l'étiquetage iravuga iki iravuga ngo amazina twita abantu apana ya amazina yabagwita navuga kubwira umuntu bigakirira muri we kumva kumuha identité ko bavuga ko bifite effet kuko umuhaye etiquette ushize kuri etiquette amen kuko umuntu ahita yidefinisa par rapport y'iyo iyo amuhaye Alléluia. Mura dit que tu es la belle, c'est bien, mon France. Iyo umuntu yavumbuye ikintu. Ni gihabwa izina. Gihabwa izina. Nivuga ngo rero hari ibintu ubwirwa wo kibona muri iyo bintu wabaye byo. Nibyo cya théorie étiquetage. Aho niho hava stigmatisation. Donc abantu akiyumva ati ati wowe nta kindi uzavamo wowe uzaba umujura gusa uko ukomeza kumubwira uwo mwana urakora muri etiquette ye ko azavamo umujura tuba uzaba indaya nta bindi mbona bizava muri wowe urakireye muri we uramuha etiquette rero théorie étiquetage abisi baravuga ko atari byiza amen hanyuma hariho ya nyuma prophecy autoréalisatrice cyangwa self fulfilling prophecy n'ubuhanuzi wowe wiha bwawe wowe ukihanurira ubwawe hanyuma ukazakora mu buzima bwawe kugira ngo ibyo wihaye nk'ubuhanuzi kuri wowe
bigasohora nabyo mwisi nabyo barabyemera tigiwe nzabiki ntaguri uri hanu rase amen hanyuma cyo kintu kikazaba niyo mucha uzumva mwisi bavuga ngo uziko nihanuriye yamfite nibyo nibyo byibireho self fulfilling prophecy une prophétie d'auto réalisatrice une prophétie auto réalisatrice ariko byose byagaze uki kumaga amagambo amen nimbibyo rero mwamaze kubisingira tureke rero uruhande rw'abantu n'ubwenge bwabo tujye mu ruhande rw'ijambo ry'Imana ariko mwabyumvise amen Tusume kubara 13:33-34. Mose yatumye abatasi 12 buri muryango umutasi umwe. Bagarutse bavuze iki? 10 muri abo 12 uretse Kalebu na Yosua. Bavuze ngo twabonye abantu barebare muri kiya gihugu tugiyemo Abanaki. Ngo twibonye mu maso yacu ko turi inzige. No maso yabo batubonye ko turi inzige. Niko babwiye se baranavuganye se ndaza kubabaza murahita mumbwira muri biriya bintu twasomye ariya ni ibihe reka tubane turebe efe byatanze kurikira umuntu kurikira mwumvise ko amagambo afite efe aricyo are arema turebe hariya rero iteraniro ryose ritera hejuru rirataka abantu iryo joro bararira bararabarira bakubiswe se barijwe niki namagambo iyo CFS ale nimumbwire rero hari ushaka gusubiza araza mu rukuko mama gema ni efe golem niwandi babyemera abatemera iyo bavuga iki ni iriya ya mbere avuze ehe amen evensa ni etiquetage Donc prophétie autoréalisatrice ntayo kuko nta autoréalisation yabaye nta réalisation yabaye rero turafata bya 2000 turafata effet golem amwe na étiquetage ari numva se bumaze kuba bahanga mwikomera mashi mora kujambo ry'imari mu bwenge bwose ibi abahanga babyiga batitaye kuri 2000 ariko nabona ko biri muri 2000 sibyo efe ya magambo amen mwana ko baravuze gusa ntago bakubisa abantu baraye bari barira dufate rero iminota 10 tutekereze ku magambo yose batubwiye ayo ushobora kwibuka amen mbere na mbere unayandike nimba bishoboka ayo ushobora kwibuka mabi atigeza kuzamura Ayushwa kubuka me meza. Amen. Yakuzamuye ariko n'ubu wifuza kongera kuyumva. Nubwo wenda atarakuzamura ariko ni meza. Hanyuma numara kuyaroreva ayushobora uyasengereho. Amen. Ya yandi yazanye efe golem uyasenye. Mu izina rya ya Yesu. Ya yandi meza uyasengere. Imana yahe umugisha. Ngiye tubikore mu minota 15 hanyuma tugaruke twabyumvise se noneho twavuye mu by'abantu twagiye mu by'ubwami w'Imana mubonye ko iri ziriya efe ziriho murakwanga ngo ishyanga ryose riraririra yari bikomeye mwabyumvise se kuko biraduherekeza mu buryo tutazi Wabibise kuko birakora ikintu. Sivuga ngo pa. Mama yarega mbwira amagambo akambwira wowe ubusa nacyo uzavamo bikini bikini. Je nago mbyitaho. Ibuka ibi. Hano turi muri Bibiliya. Amen. Rero tukwiye gufata umwanya imito 15 wibuke amagambo yakudiminuye yakurabesheje yakugize zakayo. Cyangwa yashyizwe za kayo simbizi
hanyuma uyasenye mu izina rya Yesu urabriza les effets. Amen. Hanyuma meza uyasengere. Ok. Minota 15. Sont une base d'action spirituelle. Ngo amagambo are mu rufatiro rwo gukora kw'imyuka. Ngibyo rero. Nabyumvise. Nanze ko mugwa muri superstition ariko niko bimeze. Ngo amagambo arema urufatiro umwuka ko koreraho yaba umwuka wera yaba imyuka. Tuvate 15. Usubire inyuma amateka yawe, sibyo? Tu vas revisiter ton histoire personnelle. Uragenda mu rugendo rusubira inyuma mateka yawe ibyo ubasha kwibuka. Hanyuma ibibi ubisenye efe golemuyi uyisenye ibyiza ubisengere ushimira Imana.